Uzare ugize imyaka 50, ntusubira muri supermarché kenshi, urajya muri farumasi gusumba kujya muri supermarché. Uyoboka farumasi. Uyoboka farumasi, kandi farumasi irahenda gusumba supermarché, kubera igituma utajya muri supermarché ni iyi: muganga hari ibyo azaba yarakubujije. Ntabwo uba Bya bindi ukeneye wakundaga, isukari. Wavuga ngo biragushimisha, birakunezera, hari igihe bazabikubuza. Hari igihe bazakubuza isukari, bakubuza amavuta, bakubuze noneho, ariko bakwandikira imiti uzajya ugura buri munsi. Nawe umbwire ibyo bintu icyo twabirwanira. Ko biba bisa nko gutera abantu ubwoba, kumva ko buri kintu cyose abazungu bamaze guforumira uburyo bagomba kugukuramo inyungu no None se waba ko batabirya? Ntabwo urabona ngo urebe, urabona umuntu unywa nido? Waba ko batabirya. Banywa iki se? Banywa amata y'inka naturel. Y'inshyushyu? Yego. Twebwe mu nido ni umusirimu, uri musirimu. Bariya bantu bakeneye amamaladies ahoraho muri Afurika. Kera nta ndwara muri Afurika itakiraga. Indwara zikira rero ntabwo zibungura, n'izica ntizibungura. Indwara zibungura ni zihoraho, kuko we nupfa ntuzishyura, nunakira ntuzishyura. Bakeneye indwara zihoraho, icyo bita chronique. Kera ntizabaga. Ariko si ibyo bintu Izo rero barabikora chronique kuko ziva muri iriya miti générique. Ntabwo imiti baduha ari nk'iyiwabo. Iwabo bakoresha amaspécialités. Twebwe ni chronique. Ziriya chronique nizo zitera, plutôt ni générique. Ziriya générique nizo zitera izo maladies chroniques. Izo maladies chroniques nizo ziha amafaranga amafarumasi yabo.